Shalom. Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nizere ko mukomereye mu Mwami Yesu. Nk'uko bisanzwe, uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana, nubwo turi mu rugendo ariko tugomba no kugenda dufite ijambo ry'Imana ridufasha muri uru rugendo. Ijambo ry'Imana ry'umunsi turarisanga muri Yobu, ibice 42, umurongo wa 2, haravuze ngo: "Nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose." Imana ni ishimwe kandi Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Rero mu Mana hari byose. Imana yacu ishoboye byose. Ntabwo Imana yacu ishoboye ikintu kimwe, ntabwo Imana ishoboye ibintu bibiri. Imana yacu ishoboye ibintu byose. Haleluya! Yesu nashimwe kandi Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Buriya iyo wiringiye Imana, nta kintu na kimwe itagukorera. Imana ishoboye byose. Imana rero, mujye mukurura Imana, mwumve imbaraga ziri mu Mana. Haleluya! Mu Mana harimo byose, mu Mana harimo ubuzima, mu Mana harimo amahoro, mu Mana harimo umunezero, mu Mana harimo ubugingo buhoraho. Rero Imana yacu ishoboye byose. Haleluya! Yesu nashimwe kandi Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Rero iyo wiringiye Imana, Imana nta kintu na kimwe itaguha. Iyo wizeye Imana, nta kintu na kimwe itaguha. Rero ngo Imana yacu ishoboye byose. Haleluya! Kandi muri Yeremiya 33 haravuze ngo: "Ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhishe utabasha kumenya." Rero Imana yacu ishoboye byose. Rero kandi ikongera ikanatubwira ngo tuyitabaze izadutabara. Nta handi hantu handi twakura ubutabazi usibye ku Mana yacu. Ku Mana yacu honyine niho hari ubutabazi, ku Mana yacu niho honyine wakura amahoro asesuye, ku Mana yacu niho wakura umunezero. Rero bakristo bene data bakunze ijambo ry'Imana rica hano kuri Ruyenzi TV, rero nimwiringire Imana, Imana izabatabara. Nimwiringire Imana, Imana izabanezeza. Nimwiringire Imana, Imana izabagirira neza, ndetse ikiruta ikindi ikababikira n'ikamba ry'ubugingo. Haleluya! Yesu nashimwe kandi Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Rero mwizere Imana kandi mukomere ku Mana. Ku Mana yacu nta kibi gihari, ku Mana yacu hari amahoro, ku Mana yacu hari umunezero. Shalom, shalom! Ndabakunda cyane ndetse n'Imana irabakunda. Amina.